Se murabona atambaye? Muvuze ngo iki? Hey! Ariko mugira isoni nkeya. Umva madamu, ndakwiya utabona nacecetse mugire ngo. Ni hano twari tuje ntabwo ari kure. Iwanyu ni heza, ameze neza. Chérie. Koko se? Yego. Okay, ntayo. Ndabona hafunguye ubanza barimo. Mama, mwiriwe. Muraho. Suhuza na mushiki wanjye. Karibu. Mama, nk'uko nari mbibabwiye rero n'umushyitsi waje kudusura akaba aturutse Bwana cyane. Uwo mushyitsi umbwira ni umushyitsi wa bwoko ki utari waneguje ko ari buze? Kandi wa mwana urananiwe ubaye ikirumbo ugeze aho nzanira abakobwa mu nzu. Mama nyine aje ntaguteguje, ako nyine ni umushyitsi nta kibazo. Oya, ko nta gasuzuguro. Si mama, kuki ugiye kubiremeriza nk'uko kubera ikigo? Kandi mama, usiko nambaye ubusa. Uyu ni umukobwa atuzaniye. Reka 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 uriya ntabwo wambera muramukazi wanjye. Ni ikirumbo atuzaniye. Reka reka. Si muratuje. Umushyitsi arabasura umwana mwakiriye nuko ngo. Reka reka reka. Se murabona atambaye? Muvuze ngo iki? Hey! Ariko mugira isoni nkeya. Murabona nambaye ubusa? Bashiri tuza nawe. Akushe basi ujye ubwira mushiki wawe na mama bagiye bubaha umuntu. None se niba nambara uku nguku ariko mbishaka numva binyuze. None se uragira ngo ujye gutongana nabo? Ese muko uko niko wakitwaye imbere ya nyoko bukwe na muramukazi wawe? Niba wumva ushaka kubaka, uwo ni musaza wanjye. Umva madamu, ndakwiya utabona nacecetse mugire ngo. Ntundi munsi ntuzangarukire muri gusa kundebera utabona nacecetse mugire ngo ntabwo nzi kuvuga. Agakecuru katagira imbaraga. Udakubita mama we ndahari. Udakubita mama ndahari. Shyigikiye mama. Shyigikiye mama. Asoni ata mama. Ariko Igire hari. Utereterwa na nyoko nawe. Ubundi nyoko niwe uguterekera. Ngo koko nta soni mugira. Kuko urakiyambuye. Urakiyambuye. Kiyambuye. Uranze urakiyambuye. Agakingirizo se? Yari agakiza uranze urakiyambuye. Yego. Agakiza? Wowe se wigeze agakiza ryari? Mva nkubwire nawe, ntumenyere. Umbwire. Kinga vuba bishoboka. Baranza barakugwishije. Bagukuye mu gakiza. Ubundi se yakagira ngo uyu nguyu? Sha nakakiza namubona. Gabanya amagambo aho ngaho vuba. Imbere genda. Wese kugeza uriza mushiki wawe. Arimo ararira amata se cyangwa fanta? Harya njyewe wandejije gake, reka ngende. Nzabona n'abandi we batari wowe. Genda nyine. Uri mubi. Ririya kuntu unsuzuguza abakobwa nka bariya. Ririya kuntu unsuzuguza abakobwa nka bariya. Bariya ni abakobwa ni iki? Ririya kuntu utesheje mama agaciro, udutesha agaciro. Ririya kuntu uba utugize, nuko urakoze. Sister, ihangane uceceke. Ihangane. Sibyo? Yego. Hari ukuntu uzabyongera. Ntabwo undi dusebera. Erega abakobwa bahari basenga Imana kandi beza. Ibyo wakoze ntabwo bireba ingaruka zabyo. Nakoze. Ahubwo nshaka n'intebe yo kwicaraho. Icara hano. Ntabwo nakwicara aho ngaho. Icara hano. Uraramukumiritse umwana wanjye akagira ikibazo hejuru. Umwana wawe burya uratwite? Harya washyiragamo uri gushyira hasi. Utamwe ufite umugabo. Harya wowe uri. Ngiye turabana n'umugabo wawe. Ndagira ngo umubwire ngo uyu munsi majuje niyo haba hano ari kwa so nyoko muhabanamo n'abandi bakobwa nanjye ndahaba n'umwana wawe. Uzabaze muko iwacu ntabwo dutera inda. Dutera inda tugeze ku myaka 40 kandi igihe mfite 35. Umva utwo ni utugambo tw'abasore. Harya urimo ukendera mu bicuku wakenderaga ujya kwa se cyangwa kwa nyoko. Ni njyenyine se wakiriye njyenyine. Tangira witegura ahubwo kwakira imfura. Genda ushake se w'umwana atari njyewe. Banza umurebe. Barakubeshye. Mwana wa twageze kwa so ntabwo turi buhave uko byagenda kose. Ese urarinda umbwira kujya gushaka se uyu mwana azavuka utari gukura gusa. Umwana uri kumubeshya ngo mwageze kwa se. Twahageze tuza utekane. Ubu icyo nshaka ngomba kukibona. Ahubwo muri kabiri. Kumwite. Nitwa Rukundo Jean Marie, tukaba dufite kampani icuruza amatelefoni ya original yitwa Rujama Phones Shop. Duherereye hano muri Car Free Zone mu mujyi opposite na Cogebanque headquarter. Tubafitiye amoko meza agezweho muzi iPhone, Samsung, Google Pixel. Dufite promosiyo kuri izo telefone twababwiye ku giciro musanzwe muzi igura 20% ni promosiyo. Mutugane, muduhamagare, nimero ni 0788 773 754 cyangwa se mwatureba kuri Instagram n'ahandi hose. Mutugane tubahe ibikoresho byiza twabibagezaho mutarinze kuza kuri shop. Turabakiriye, umukiriya hano ni umwami.